Chibi kiruti bindi urupfu ni cyo kibi kiruti bindi ariko rutubera inzira inzira igana ikiza Chibi kiruti bindi urupfu ni cyo kibi kiruti bindi ariko rutubera inzira Indirimbo turi gukurikirana ni indirimbo igisobanuro cy'urupfu ikaba ari indirimbo y'umuhanzi Kizito Mihigo umuhanzi twibuka tukaba tumwibuka nyuma y'umwaka ushize atuvuyemo nkabanongera kubibutsa ko turi no muri gahunda yo gusoza icyumweru twahariye ibiganiro bitandukanye bigaruka kuri Kizito Mihigo indirimbo igisobanuro cy'urupfu nta washidikanya ko ari yo yabaye imbarutso yo kugira ngo tubure umuhanzi nk'uyu nguyu umuhanzi w'imena nongeye kubaha ikaze inshuti bakunzi mudukurikirana mu biganiro byacu bitandukanye iki ni igice cya kabiri cy'ikiganiro twabagejejeho mu cyumweru cyashize ubwo hari ku tariki ya 17 umunsi dutangiraho twibuka umuhanzi Kizito Mihigo kwakoze igitaramo benshi mwakunze tukaba icyo gitaramo twaragikoranye n'abahanzi bamenye ndetse bagakorana na Kizito Mihigo mwarababonye Byumvuhore Jean Baptiste ndetse na Samputu Jean Paul muri iki gitaramo kandi harimo Masabo Nyangezi by'umwihariko muri iki gitaramo kandi tukaba twari turi kumwe n'umuyobozi wa KMP Mademoiselle Uwituze Delphine ni ikiganiro benshi mwatugaragarije ko mwakunze ibyo aba bahanzi bavuze bagaruka ku buryo bamenye umuhanzi Kizito Mihigo bakanatubwira kandi uko bakiriye urupfu rwa Kizito Mihigo turongera kubashimira cyane kuba baraje muri iki gice cya mbere cy'ikiganiro n'ubu ngubu tukaba turi kumwe nabo mu gice cya kabiri cy'iki kiganiro urupfu rwa Kizito Mihigo wakoze kuri benshi mu muryango nyarwanda cyane cyane ko ubutumwa bwe bwari bwihariye mu ndirimbo yatangaga reka mbibutse ko mu gice cya mbere cy'ikiganiro twabagejejeho twagisozereje aho twari dutangiye kureba bimwe mu bikorwa byigaragaje nyuma y'urupfu rwa Kizito Mihigo reka kandi mbibutse ko icyo gihe twari dutangiye kuganira aho umuhanzi Byumvuhore Jean Baptiste yatubwiraga impamvu yatumye ahimba indirimbo yise ngo Rwanda duhura ikaba ari indirimbo yahanze agaragaza ko leta y'u Rwanda ihohotera abahanzi barimo na Kizito Mihigo muri iki gice cya kabiri cy'iki kiganiro akaba ari naho dukomereza Byumvuhore adusobanurira impamvu indirimbo igisobanuro cy'urupfu itari gutuma umuhanzi Kizito Mihigo yicwa ndetse akanatubwira impamvu yatumye ahimba iriya ndirimbo mbahaye ikaze muri iki kiganiro igice cya kabiri nongera kandi kwihanganisha mwebwe mwese mwamenye cyangwa se mukumva umuhanzi Kizito Mihigo by'umwihariko iki cyumweru cyaranzwe n'ibikorwa bitandukanye birimo amasengesho indirimbo ndetse n'ibiganiro bitandukanye ibi kandi bizakomeza mu rwego rwo kwibuka umuhanzi Kizito Mihigo urupfu dore igisobanuro cyarwo dore uko ndubona dore uko ndwumva mu myemerere iyo hagira umuntu ujya kujya impaka
yari kuba Eglise Katolika yari kuvuga iti wa mwana ibyo twigisha ibi ntago birimo aho kuvuga ngo prezida yarakaye cyangwa se umutegetsi mwimirimo ntabwo yayikunze buri yari ukuntu kizito yashoboraga kubaho indirimbo ikabaho na prezida akabaho uko bizagenda byanze bikunze bazayisiga bose indirimbo yizabaho yizabaho cyo nta kizayihagare hagombye ikintu kizajya cyumvisha abategetsi kwiga kubana n'iby'abahanzi bahanga abahanzi barahanga ni ntabwo bakora politike ni umuhamagaro wabo hari ibyo bavuga yenda nabo batumva bizaza ntihazagire umuntu uzongera gufungwa cyangwa ngo yitwe ngo kubera ko yakoze igihangano niyo mpamvu ubwo rero nk'iyo ndirimbo noneho ngo nyigarutseho navuze ni ngiye gukora indirimbo nsabe badohore Rwanda rudohore n'izongera kwica abahanzi sinzi niba mwarumvise ko nakoresheje ijambo kudohora dohora no kuvuga ko iyo bakuziritse ingoyi bakuziritse inyuma amaboko iyo bavuze ngo dohora ntabwo bagira ngo bakure ko ntabwo ari kuvugira ngo bayikuvane no kugira ngo boroshye cyane twanapfuye ubusa nta ngo nasabaga ngo barekeraho kwica Yumvore bisobanure neza. Nge nagize ngo wavugaga ko batagomba gukomeza kwica. No, navuze dohora. Nuvuga ngo gabanye ingoyi, yenda wice bakiri ariko witabye birakabi. Ubu ntazamporogora mwishe ko. Ariko byumvore bice bakera kukibo se bagomba gufa kandi ntabwo mbona ko ari n'umwe wagombye no gufa byumvore. Inahangaha hari umugabo ina muri Belgique umudamu w'umuzayirwaze igeze kujya mu asosiale be ahabwi ati muzanye nyingira umugabo wanje s'il vous plaît ajya nkubita rimwe mu cyumweru ano mu asosiale ahabwi ati kubera iki sagomba kugubita no ati no one rope jamais ntabwo uno frappe pas les femmes umugabo ahabwi ati none ko nkubita buri munsi yego ke nasabye badohore impfu zigabanuke yenda ze kurangira ariko zigabanuke nibyo nasabye voilà na ndumva mu byo navuze igisubizo kirimo mu byo ngewe kubwanje igisubizo kirimo ngira ngo biranasobanutse yenda ndakugaruka mu mwanya ariko reka twibukiranye samputu icyo gihe wagaragaye mu itangazamakuru uvuga uti jyewe ntabwo urupfurungira amajanja abantu bayibonamo ko wabaye nk'uwamaganye ko ibyo byumvuhore yavuze bitari byo hari n'abavuze ko mushobora kuba mwarabaye abanzi nabahurije muri iki kiganiro ubu nanjye nakoze amateka yego ntabwo muri abanzi yenda si no kwangana no kureka kuko okay nasubize oya banzu vuga gato byumvore hanyuma noneho twumve samputu cyo oya no Jean Paul icyo nzi nuko indirimbo nayikoze ntamubajije nibyo bamubazaga ati indirimbo mugombe kuba mwarayikoranye cyangwa ni wowe genda uvuga ibyuzi ntugire icyo ubeshye ntayo nakubwiye indirimbo narayitekereje ni indirimbo nayitekereza rwose na Fredo na gafraze nkavuga nti Rwanda wadohoye ibi bintu byo kuguma kwica abahanzi nari mpagaze mu gikoni wanjye amara yahisagwa byayinda amariragwa indirimbo nayikompoje ndira nayiririmba ndira narekeye kuririmaze kugera kuri YouTube nibwo nahise nohereza link Jean Paul ntidore imiri indirimbo maze gusohora arayumva arangije ati wiye ati ni nziza atari ikibazo nuko wanshyizemo trop tard ndiho ndayiringa c'est tout voilà ni ibintu niyangaje ndavuga nti voilà y'indirimbo ndayikoze ibisigaye niba yaranyanze si mbiza ariko se buraya yabihera ndasubiza Jean Paul subiza ibyo Jean Paul ndibuka ko byumvora cyikoherereza nanjye muri inshuti zanjye mwese Jean Paul yahise mbwira ati noneho indirimbo byumvuhore asohoye ati noneho sinzi ko biribuze kugenda icyo gihe
Jean Paul nibyo navugaga nti yakomoje aho avuga ati yewe ntabwo urupfu rungera amashasha. Jean Paul gira icyo bivugaho hano turi kuganira nk'abavandimwe kwiziza umuhanzi Kizito Mihigo ubwo turi kureba ibyabaye ingaruka nyuma y'urupfu rwa Kizito. Okay, icyambere mbaze nkubwire ibyo kuvuga ngo ikintu kishobora kuduteranya njye nabyumva uhore wenda byaba ku bandi ariko uwo ngo ntibishoboka. Turakundana hano ikintu gishobora kudutandukanya kandi irize intambara nk'izintu nk'ibi tuba tubimenyereye twaciye muri byinshi. Iyi ntagabari yo ntambara ya mbere duhuye nayo bo icya ariko kiriya gihe ibintu byari bikomeye. Yego, indirimbo kimara kuyisohora numvise nanjye ubwanjye navuze karabaye ansubije kuriya gerero ugurumva nari ubwo nuko ibintu byabaye intambara iri imbere yawe urayibona icyo ukora ni ukurwana nayo ukambara intwaro ukarwana. Nicyo cyari kikomoka ibyo nakoze rero nabikoze mu buryo nta kundi nagomba kubikora kuko wa mugani ibyo nakubwiye nti kungira amajanja abantu baranterefonye koko barambwira bati hari ikibazo se waba ufite kuko abantu burya bafite ukuntu bumva ibintu. Ibyo byumvira akubwiye neza akubwiye uti umuhanzi arasohora indirimbo akandika atari abantu bose ntibayifata kimwe. Hari abantu hari indirimbo ishobora kuzagira ikivuga mu myaka iri imbere hari umuntu uririmba indirimbo ntabyumvira ashobora guhimba indirimbo abantu bayumva uwo mwanya bakazayumva igihe uko iminsi igenda uko abantu bitwara uwo mwanya ntabwo biba byoroshye. Rero icyo nakoze narwanye intambara zari ziriho ngo nibyo uvuze ibyo wa mugari nta no kwisobanura narabisobanuye barambaje ngo se ngo mwagize ikibazo nawe nti never narabwiye nti bishoboka ntabwo hari abantu utatandukanya nta nubwo bishoboka. Noneho nagomba kurwana iyo ntambara nagomba kandi kubwira abantu ntacyo nabaye rwose mwabyumvise nabi suku nguku yego yashizemo kandi yarababaye ubundi ko nabyo umunyamakuru muri ntuza byumvore yarababaye numvise bavuga ngo ntagapfa kabaro n'umugo nawe kandi nkamwumva kandi akabaro kana kuba gerewe hano nagiye hagati nagiye kurwana intambara kandi yo no gusobanura yumvore ko ibyo yakoze nawe yababaye yatewe n'agahinda katumye akora bibi kandi nkajya mu ntambara none no gusobanura abantu kumuhumure ntacyo nabaye kandi ntawongera amajaji nkajya no gusobanura mu ntambara yindi yo kubwira nabo abakeka ko Jean Paul icyo twigeze tumutwara wowe rwose nacunamwanya ariko rero ugurumba kandi ubwo hari n'indi uri kurwana amacumu aza hariya bari abatukana ngo abanzi b'igihugu ibikibiki abantu ariko byatumye dusobanura yewe twabonye ijyaduhaye platform yo gusobanura urukundo icyo ariko yo gusobanura imbabazi icyo aricyo yewe nabikuyemo inyungu cyane nabimenye nyuma navuze bitumye mvuga nubwo ari ubwa mbere umuntu mvuga no mu maradiyo yose abaho ahari ntabwo nagiraga radiyo zimwe mvuga ariko byari ubwa mbere mvuga nari maze igihe ntanavuga ibintu byo kubabarira kwiyunga nabonye uburyo bwo kubikora kandi rero nk'ukuntu ushizwe ibintu byo kwiyunga no kubabarira nagomba kubyerekana aho ngaho urumva rero icyo gihe byagomba kuba byarabaye cyangombwa ubuse ntubona ko turi mu kiganiro hamwe byonyine no kuba muri mu kiganiro hamwe byonyine tutanavuze bifite inyigisho bitanga. Nibyo Masabo wowe ngira ngo biriya byose byavuye kuri ya nkomoko ya kiriya kiganiro ndetse na biriya bikorwa byabaye mu kwezi kwa karindwi byo kwibuka Kizito wowe wabaye nk'umuntu ugiye ahantu ugaceceka hari uwakwibaza niba hari ingaruka zindi zaba zarakugezaho cyangwa se umutekano wawe wari utuje urumva ntabyumva uhorara kubwira ati nagezaho numva ko kuko no mu ndirimbo yarishinganye byumva uhore yaravuze ati nanjye ntawe uzi ati henderwa ejo mu gitondo sinzi ariko biri mu ndirimbo. Masabo wowe nyuma ya biriya bikorwa n'iriya ndirimbo ya byumva uhore n'ariya magambo gira icyo ubitubwira. Ariko byumva uhore we naramushimye hari umunyamakuru wambajije ndavuga nti buriya yumvaga yenda guturika rwose aravuga nyine avuga kandi avugisha ukuri ariko rero nta kindi kintu ruriya rugambo rwahise igihe nari nabanje nta gaciro nabihaye ni nk'uko nakubwiye mu kanya nta gaciro nabihaye ni ukuvuga ko bitanteye ubwoba na gato nta zindi ngaruka zigeze zimbaho. Voilà, c'est tout. Nibutse abadukurikirana ko nibuka nyuma y'umwaka ushize
kandi turakomeza kugenda tubagezaho ibiganiro bivuga kuri Kizito Mihigo. Reka mbasabe munyemerere twumve akaririmbo ka Kizito Mihigo, hanyuma mu mwanya tugaruke dukomeza ikiganiro cyacu ariko tugana ku musozo w'iki gitaramo cy'uyu munsi. Ubwo cyagihe cyo kwibuka kigeze banyarwanda, nimundeke mundeke nanjye mvuge intimba yanshegeshe bavandimwe. Maze iminsi numva bavuga ngo bafite ipfunwe, ipfunwe n'abatangiriye nabi bakarihanika. Iryo pfunwe ryabo ryapfukiranye ishavu ryanjye, iryo pfunwe ryabo ryatsikamiye ishavu ryanjye. Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira. Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira. Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira. Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira. Ubwo cyagihe cyo kunama kigeze banyarwanda, nitwemere mwemere namwe bategetsi bihanganye muceceke. Uyu mwanya ntabwo ari uw'impaka zango turwane, si n'uwo gupfundikira n'ukuri turwanira urupfu. Abo ngabo barurwanira nuko bataruzi, abo ngabo barurwanira nuko bataruzi. Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira. Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira. Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira. Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira. Ese ubundi banyarwanda mureke mbibarize munsubize, urupfu n'ibyago twabonye n'iki byatwigishije kidapfa. Aho ngaho ntiturangamira iyi mihanda, amazu n'imodoka bihenze sinakubwira. Ubumuntu niyo ntango y'ubugingo butajya bupfa, ubumuntu niryo kamba ribera intwari. Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira. Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira. Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira. Atakanyirubukozwemo nyirubuteruranwe nake bakinumira.
nyuma rero yaka karirimbo ka mihigo Kizito tukaba twongeye kugaruka mu kiganiro cyacu mbibutse ko ari ikiganiro kigaruka umwaka ushize Kizito mihigo atuvanywemo uyu munsi rero tukaba twongera kugaruka ku bigwi n'ubutware bwaranze Kizito mihigo tunareba uburyo abanyarwanda bakomeza gukwera imbuto nkizo Kizito yateye mu ndirimbo nyinshi zivuga ku mana zivuga ku rukundo rw'abantu hagati y'abantu n'Imana niyo kubabarirana Kizito yagiye atanga ubutumwa butandukanye nagira ngo tunagaruke ku kintu kijyanye n'ubumwe n'ubwiyunge ari Samputu waririmbye ku bumwe n'ubwiyunge Masabo waririmbye ku bumwe n'ubwiyunge Byumvore waririmbye ku bumwe n'ubwiyunge ndetse na Kizito yaririmbye ku bumwe n'ubwiyunge reka mbanze mbaze Byumvore kuko nicyo kintu twese twumva ko duharanira nyuma y'ibyabaye mu 1994 ni nabyo byadutwaye Kizito mihigo ni nayo mpamvu uyu munsi twicaye ahangaha nagira ngo mbaze Byumvore ubona uyu munsi ikibazo cy'ubumwe n'ubwiyunge waririmbye inshuro nyinshi ndirimo nyinshi wagiye uririmba uvuga uti bamwe bahezwa mu gihugu abandi bigira gutya ari ndirimo nyinshi zivuga ibijyanye n'ibibazo by'abanyarwanda na Kizito bivugaho namwe mwese muri iki kigano hari nabandi bari mu Rwanda cyangwa se nabandi bari mu bice by'isi bagiye babivugaho Byumvuhore ubona ikibazo cy'ubumwe n'ubwiyunge mu banyarwanda kugeza uyu munsi nubwo tuvuga ko hashize umwaka Kizito atuvanywemo ariko hashize imyaka 26 27 ibi bibaye urawubona gute ubumwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda cyambere cyo giye nta ndirimbo nimwe mfite y'umwe n'ubwiyunge ubwo nibeshere ubwo nimwe mu byumva yuko navuze umwe n'ubwiyunge giye niririmbira ibiririmbo nishakiye nta bintu by'ibyoboka mana nk'ibya Kizito na Jean Paul birimwo nta umwe n'ubwiyunge njya mvuga ntubishyiremo nta ndirimbo yanjye nimwe ariko Byumvore hari yego arazifite nago ariko bifite message nziza yuzuye ku buryo isho niyaburirimba ngo mbibarize ko bitagombera amashuri ko imesaje iteye ubwo irenze n'ubumwe n'ubwiyunge urumva birarenze n'ubumwe n'ubwiyunge hari niyo aririmba avuga ngo zimwe zirarisha mu ruhongore izindi ntizirurimo Byumvore ujye tubwiza ukuri rwose waririmbye ubumwe n'ubwiyunge wari wanyumva nkoresha umwe n'ubwiyunge nyine ntubivuga ucisha kure ukavugira mu migani nka iyo bintu baririmba nabo bakristo ba Jean Paul n'abana ba Kizito cyane ngo muzi n'idini nsengera mo ntayo muzi ese ubundi usengera muri aho iraho nyine iraho tu noneho ariko wemera Imana Byumvore kuse wayihakana ukurikije iki ari wowe umuntu agenda amenya ubwenge ukundi umuntu agenda amenya siyansi uko umuntu agenda areba uko iki kirere giteye galaxy uko iteye uhita uvuga uti ibintu hari ikintu kibiri hejuru ya pa moye de chapeta ok umwe n'ubwiyunge rero gihe uko mwumva abanyarwanda turi muri context ituruhije ntituzajye twibeshya biriya bintu byabaye mu Rwanda bizadufata imyaka kuko usanga n'uwo abanyarwanda bahuye niyo bicaye muri salon niyo bicaye baracyavuga ibintu byo muri 94 n'ubwo ngo ni ibintu byabageze ahantu abanyarwanda kugira ngo bongere abagore babwire uti nimwongere mwiyunge mugire ubumwe na babishoboye ni byiza batabishoboye nge numva ntabarenganye biriya bintu byatubayeho birakomeye bifite uburemere bunini cyakoze nkumva bagomba kubahana ntibiyunge ntibakundane ariko bubahane hano iki gihugu ndimo kirimo abantu bamwe bavuga ururimi rwabo n'abandi urwabo bamwe batuye muri nord abandi batuye muri sud bafite ibintu bibusanya byinshi ariko barubahana ntabwo bakundana barubahana amategeko akora ku buryo bubahana iyo bagiye gushwana bashyiramo amafaranga nuriye nka université yitwa Louvain-la-Neuve la Neuve nuvuga kwa université nshyashya c'est le double université yitwa Leuven
Louvain. Yego. Ya université ya Louvain. Irazwi cyane ku isi. Université ya Louvain. Donc ni université iri mu Frama haza kuza igihe kiragera bategeka ko mu kubutaka bwo mu Frama bazajya bavuga igiframa. Ori université yigishaga mu gifaransa. Yego. Habaye imyigaragambyo gatoya leta itanga amafaranga bajya kugura ikibanza handi bakore yindi université bayita Louvain la Neuve. Ni Louvain la Neuve ariko zombi ni Louvain. So zombi ni se. Uvuga ngo iyo bibi wacu université baba barisenye hubi kajya hasi. Ariko handi barubahana bagashaka lemoye ku buryo abaturage batuza. Nono rero kwiyunga umwe nubwiyunge jewe ntabwo ni notion ntajya mfatisha abanyarwanda babe bamwe biyunge kubabarira yenda byo nabyemera bababarirane umuntu arenge ibibazo yagiranye ariko respect ubaha mugenzi wawe niba hari amategeko akubwira ko utagomba kumwoneshereza wimwoneshereza naza kugusaba ibiryo ntubimuhi ibyo byaba ari ubwiyunge byaba ari urukundo ariko nabiteka ntuje kuzinya umuriro we cyangwa ngume ni inkono ye sase le respect je numba ariho mpagaze naho ubwe ubumwe nubwiyunge ngeranyije nyeka ibyo kuri umushinga wa Kizito ibyo yari yarakoze akiriho amaze gutabaruka projet yari ikoze tout seul vraiment kuko nka misa za Kizito zabaye aho zabaye mu bihugu zagiye zibamo ba bantu Kizito yabwiraga ngo biyunge bari barabutswe bari guhura mu misa imwe abasore bimukira bakecuru batajyaga bahura ubundi biza kugeraho ngaho ukabona nuko abantu baganira iyo bavuze Kizito umwe arakubwira ati uriya mwana arambabaza undi atarambabaza ugasanga ba bantu ubundi imbere ntacyo bajyaga bahuriraho ariko mwabwiye ati kuva numvise Kizito yapfuye naraye ntasinziriye cyangwa se natse konji ku kazi n'undi nawe uraha naha sinzi hari igihe njya mbyibuka Rayon Sports iri itsinda El Hilal muri wanzari muri December 1993 yego abanyarwanda bari babaye umwe ku buryo nabaye inspire nkora indirimbo eshatu barakoze baratsinda ku buryo wabonaga entraîneur wa Rayon Sports non entraîneur wa Kiyovu mu kibuga agenda kegera entraîneur wa Rayon Sports ariho amubwira umukinnyi yahindura cyangwa se cyo donc yagiye kumugira inama ubona Kiyovu na Rayon Sports ubundi tuzi ko bameze batya entraîneur yamwegereye bari gukora abafana ba Rayon Sports yenda byo sinabafana nabonyemo cyane muri tribune nabonagamo amashyaka bo muri pere wo muri mudere wo muri ndibuka umuntu witwa Kantano ariko nayakenyeraga imishahara na akavuza akagoma azenguruka stade yishimye mbona abanyarwanda vraiment bavuze ati wahera ha kuri Rayon Sports. Rayon Sports icyo gihe yari yunza abanyarwanda yego pe uko byari bimeze icyo gihe vraiment abanyarwanda bari babaye umwe none rero tuzajya tugira evenoma yenda zituma abanyarwanda biyunga cyangwa basobora bongera kwikebuka ngo barebe n'urupfu rwa Kizito rwatumye abanyarwanda bikebuka rwatumye bitekerezaho rwatumye bibaza ibyo barimo aho byabageza hari n'igihe ngira ngo mvuga niriya rupfu narwo rwagombaga kubaho c'est très cynique ariko rwagombaga kubaho kuko Kizito misiyo ye yarayikoze arayirangiza kereke soit imyaka yayirangirizaho kuko wamubanjirije uwo tuzi yapfuye ku myaka pardon 33 we yapfuye kuri 38 yarengejeho uriya yafashe bonus huko urakoze urakoze cyane ariko akabazo kamwe mbere yuko njya kuri Masabo Nyangezi nabatubwira uko abona ubumwe n'ubwiyunge urumva byumvuhore we aratubwira ati ntabwo genje ndirimba ubumwe n'ubwiyunge rwose ariko Masabo indirimbo zawe zo rwose zibukomozaho cyane byumvuhore tubwire habaye amahirwe yo guhura n'umuntu waba waragize uruhare mu kuvana Kizito Mihigo mu buzima tuvuge kwenda ina Kizito ko kwenda wiyahuye tubivuge
uwo muntu nkurikije amaranga mutima yawe utubwira uti nagiye kwandika indirimbo ndi kurira uti urupfu rwa Kizito rwankozeho uwo muntu wamubwira icyo umuntu watumye tubura Kizito mu muryango nyarwanda Ntacyo namubwira sindi kubona icyo namubwira kuko Kizito yahurata ati yahurage numva yarishwe ariko nubwo ngo Kizito ahunga n'ikintu cyerekana ko ntabwo ari umukamikaze ntabwo ari umuntu udakunda iyo umuntu ahunze ni ukuvuga ko abakunda abashaka kubaho yego ntabwo ari umwiyahuzi umuntu uhunga ntabwo ari umwiyahuzi umwiyahuzi ni umuntu ubona ishyamba rihiye cyangwa inzihiye agasasa akaryama cyangwa se agasohoka agahagarara Kizito yari yagerageje gusofa ubuzima bwe donc ntabwo ari umukamikaze aramutse rero byaramubayeho akishyira mu mashuri hasigara kumenya ngo niki cyatumye ibyo bintu abikora bari ba niriye jambo bamubwiye bashobora kuba bamubwiye ateje tuzagutwika niki cyabaye niyo mpamvu bavuga ati hakorwa nyete abantu bari kumwe bari bahari aho ngaho bamukoraga nyete bamwenterejaga bamutortiraga certainement niriye jambo ribamubwiye ku buryo Kizito avuga ati aho kugira ngo banzirike kwibuye bante mu kivu cyangwa bongere bankorere ibyo bankoreye ubushize ngiye kwiyahura uko bigenda kose niyo version y'amashuka yabiriho Kizito yaba yarishwe na leta yari imufite muri kasho naho je mpagaze umuntu rero wamwishe cyangwa se watumye apfa cyaje namubwiye nti Kizito ibibazo yagiranye ni na leta ni ndirimbo imwe cyangwa nyinshi yakoze nyamara byari byoroshye izo ndirimbo kuzireka zikabaho yenda mukazi sansira Kizito akabaho namwe mukazabaho byari byoroshye ari uwamwishe n'uwatanze itegeko ryo kumwica ajye ndumva nabwira kimwe byari byoroshye kureka iyo ndirimbo ikabaho namwe mukabaho or mwese muzapfa na Kizito yarapfuye ariko indirimbo yo ntizavaho bimaze ikirere Rwanda mubyeyi wanjye reka nkwihoreze ndetse n'icyo wambyariye n'icyo wandereye none ubwo maze gukura ngatora gatege ubwo naciye akenge reka ngukorere nkoreshe ibyiza wampaye maze nkwihoreze nkoreshe ibyiza wampaye maze nkwihoreze imyaka ibaye uruhererekane twibuka duhora twibuka jenoside yakorewe abatutsi nyamara hariho benshi bakomeje gupfobya ayo mateka bagatinyuka kuyajora bakayatukuza uko bishakiye turanze twanze gutoberwa amateka twanze kubisina ngufi twanze kuganaho tutazi aho tutazi yo tuva umuntu utema imizi y'igiti abagamije kwica imbuto zacyo umuntu upfobya amateka abagamije kwica ejo hazaza niba dufite icyerekezo cy'umunezero niba dushaka amahoro mu rwatubyaye jenoside niyitwa
ishakira utunginiriro Genocide yakorewa abatutsi ni wo musaraba w'u Rwanda Bavandimwe banyarwanda nidushyire hamwe dushyigikire ukuri gusa twihesha agaciro amateka yacu yose ameza n'amabi tuyarinda abashinyaguzi bagamije gusenya urukundo rw'igihugu nyarwo rutume tukirinda urukundo rw'igihugu nyarwo rutume tukirinda kera nkiri muto ababyeyi bambwiraga ku rumuri ngo rubonesha nanjye ubwo nkabikiriza nibyo nta utabizi ubu ngubu iyo ntekereje nsanga ntabyo narinzi Iyo ntaza kuba mu mwijima sinari kubona urumuri Iyo ntaza kuba mu mwijima sinari kubona urumuri Sisingiza umwijima Sishimi ibibi byawo Ahubwo ndawusobanura Bakwari utuma menye ibyiza by'urumuri Sinta kumusaraba ubwawo Yewe nivugira izuka wagejejeho Sinkunda urupfu bwarwo Kuko nta cyiza rugira Ahubwo rutube hamwe umuryango Imyaka ibaye uruhererekane twibuka duhora twibuka Jenoside yakorewe Abatutsi nyamara hariho benshi bakomeje gupfobya ayo mateka bagatinyuka kuyajora bakayatukuza uko bishakiye turanze twanze gutoberwa amateka twanze kubisina ngufi turanze twanze kuganaho tutazi aho tutazi yo tuva umuntu utema imizi y'igiti abagamije kwica imbuto zacyo umuntu upfobya amateka abagamije kwica ejo hazaza niba dufite icyerekezo cy'umunezero niba dushaka amahoro mu rwatubyaye Jenoside niyitwe Jenoside tubuza abandi kuyishakira utubyiniriro Jenoside yakorewe Abatutsi ni wo musaraba w'u Rwanda
yagombye kubaho kuba message ya Samputu twigeze kubiganira nawe afite message y'uburyo yitanga cyane cyane ko nawe ari umwe mu bahanzi baririmba ariko akaniyegereza cyane imana masabo wowe ubona igipimo cy'umwe n'ubwiyunge n'umuntu waririmbye indirimbo nyinshi zitandukanye zikomoza ku byabaye mu Rwanda ndetse wanabaye victime w'ibyabaye mu Rwanda kuko wafunzwe imyaka itari mikeya uzira kuba warashinjwaga kuba waragize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi nyuma yahoza kuza kugirwa umwe nagira ngo utubwire wowe urabona nyuma y'intambara kizito yarwanye nyuma y'ubutumwa bwinshi mwatanze turerekeza hehe turagana hehe tugeze hehe navuga nuko ibyo byo byose nzira turimo niyo yo ntabwo dushobora kuvuga ngo turakase tugiye handi hantu mu kindi cyerekezo oya kuko tuvugisha umutima tukareba kure tukavuga tuti abanyarwanda kwiyunga bigomba kuba ndetse bigahera cyane cyane ku bworoherane nibwo mpagazeho giye muri kino gihe ubworoherane no kuvuga ngo koroherana n'uwo ntuvuge ngo ugaho cyane mu ndirimbo zimwe na zimwe niyo nzira rero nta yindi rakeka nta yindi rwose indi yaba se ari iyihe wambwira iyo wumva yaba ariyo turi mu nzira ya mu buhanzi bwacu turi mu nzira yo gukangurira abantu koroherana byanashoboka harabavuga ngo ntibakundane ntibagira gukundana si ngombwa ariko tugane mu koroherana hanyuma amahoro nako amategeko nakurikizwa tuzabigeraho turi muri icyo cyerekezo n'icyo ngicyo nta kindi icyo gisubizo nacyanjye n'icyo Samputu Jean Paul ukunda gutanga n'ibiganiro bitandukanye haba muri Canada huri na hano muri Amerika wakunze kuhaza mbere y'uko icyorezo cya COVID kiza ugira ubutumwa bwihariye bwo kubwira abantu kubabarirana ibyo turabize tubizeranyeho reka nibutse n'abadukurikirana ko uri umwe mu bacitse ku icumu bagize uruhare mu kubabarira abagize uruhare mu icwa ry'umuryango wawe nagira ngo nawe kimwe n'abandi bahanzi bakubanjirije Masabo ndetse na Byumvore utubwire urabona intambara kizito yarwanye turayigana hehe turi ku musozo turi hagati ntaho turagera gerageze kudushushanyiriza nk'umuhanzi ngusubije magambo make cyakora nunganira Byumvore na Masabo Byumvore aravuga ati kubahana na Masabo aravuga ati ugoroherane ibi byose nibyo ariko Masabo aravuze ati gukundana si ngombwa njyewe ndashaka kuvuga ko ari ngombwa ahubwo ari n'itegeko ry'Imana kuko Imana nta n'ubwo idusaba gukundana Imana idutegeka gukundana ni naryo tegeko risumba ayandi yose kandi rero Imana niyo yaturemye ntabwo yadutegeka ngo tuvuge ngo nagira ngo nkwibutse ko Masabo mu biganiro byashize yatubwiye ko watemera n'Imana ngira ngo warabyumvise yego nyine yavuze reka nanjye mvuge yego komeza yego kandi impamvu tutavuze n'ibyo kwemera Imana noneho wenda ne kuvuga ko ari itegeko ry'Imana reka noneho ngiye mvuge gusa impamvu gukundana mbivuga wenda mbe ndetse n'ibyo urotse ko nagombye kubivuga ko ni itegeko risumba ayandi kandi n'ibyo tegeka Imana yaduha noneho reka mvuge noneho impamvu gukundana biruta ubworoherane ibyo byose bavuze kubahana byose iyo wabirangije haba hasigaye kimwe kuko ushobora gukora ibyo reka nkwereka impamvu ushobora kubahana ariko hakaza urwango rufite ukanga umuntu warangiza ukamukoroherana ariko ufite urwango so rwa rwango rero uko bimeze kose runesha koroherana runesha rubikuraho urwango iyo rwabaye rwinshi rukuraho ibyo byose urwango rero ikintu cyonyine kirukuraho ni imbaraga z'urukundo
ni imbaraga z'urukundo niyo mpamvu umuntu avuga ati kunda kuko nukunda nago uzayemukiruriye bikada nukunda kandi ushobora no kubahana rwose ibyo nibyo byo bikabe barahanye ariko iyo ufite urukundo ufite n'ubuzima bwiza muri wowe umutima wawe ntuba wandi umuntu nazaza mushobora kuba muroroherana murubahana ariko umuntu yaza akagukoco ugahita umujinya ugahita ugenda kubera iki ntaza mbaraga z'urukundo ufite ugahita wihorera wakwihorera intambara ikabira vuba niyo mpamvu ibi ni byiza kuko abantu urumva hari ikintu tudahuje twese nabyo byiza wa mugane ariko nanone ahangaha ndababwiye rwose yewe ubwanjye imbaraga z'urukundo zidahari iyo zifite nibwo ubasha kubara niyo Kizito yavugaga kuriya ku rukundo cyane nimba baranavuze ati naba ariya nk'uko abajije by'ubugore njye nabababarira abagize uruhare mu kwica Kizito nabababarira cyane kandi n'ubu ndabababariye uzi impamvu yarabisabye nyir'ubwite ubwo yarabyisabye aragusabye ngo ubabare arabyisabye urumva rero nimba ushaka guha gift nziza Kizito nimba ushaka kumugira neza nimba ushaka kumwera kumukunza ndamubabaye babarira ndabizi ko bigoye hari abamwe bavuga ngo yango ngo nagize mbabazi n'izawo ariko yarabisabye rwose yarabati ntanzikanyanye nyamuneka muzababarire so uduhita nabikora rero kuri wowe naho bikorerewe niyo mpamvu rero nicyo nabwiraga imbaraga z'urukundo zikuraho urwango imbaraga z'urukundo zibumbatira bya bindi byose mwavuze izo zose valeurs za respect valeurs zo koroherana zose bijyana mu rukundo nibyo urakoze niko ntabwo navuze ko ntemera imana yego ariko navuze ko uburyo abantu bayemera ntabubona nahimye n'indirimbo rwose kuri ntangaza ibyo ntekereza ariko uburyo abantu bavuga ko bemera imana ari ibitangaza n'ibikiri ntabwo mbibona rwose simbibona sinkunze kubibona cyane reka mpindura gatoya sinkunze kubibona cyane ariko ndibaza ngo bitunaniza iki wa mugani wa mugenzi wacu bitunaniza iki niba twemera imana kuki ubuzima bwacu budahinduka kuki twangana kugibuza ubuzima bwacu budahinduka nubwo tukayishyira muri kamere yacu ikaba yariyungi ubundi se imana se wayihakana gute ko waba wariremye se waba ibikorwa birivugira ntabwo byashoboka kuyihakana mbore wararimbye ngo bibananize iki wowe waje kumenya icyo igituma bibananira ubwo nange ndishyiramo kwa ko nibyo utuma bibananira kwari kumwe muri studio shabye ngo wowe urabyibuka ntiharimo amajwi yawe se arimo abari bagifungurwa mu byitso barazirangije we na Ronira yego niba nguce mu ijambo niba mu byitso umuntu wa mbere wanyakiriye n'ibyungore noneho rero ndagira ngo mbwire abo bantu bashatse kuduteranya ngo bumve ko igihango dufitanye nta wagitokoza nicyo kintu rubeza ako kantu ntiwari ukazi ntabwo nari nkazi nibyo ngaho rero noneho byumvaho yego komeza navugaga yuko muri bibananiza iki avuga ko ari ntunze ko ari n'ubupagani bubitunaniza nyine mu majini ubundi igihe ndabaza ntabwo nagombye gutanga igisubizo ariko igihe icyo ntekereza nanjye ndi umuntu nawe nanjye ubazwa n'iyo ndirimbo numva ari ubupagani naho ubundi Jean Paul iyo ntunze twarayikoranye ya ni volume ya gatatu yitwa aho hantu nihe we na Roni baramfashije nyuma barangije barahunga ok sawa barahunga natwe tukihungira uzi abantu babayeho abantu bafunzwe mu byitso bahise burya benshi babayeho buri wese ahita afata akayira yigendera abatarafunzwe aho ngaho burya nibo bapfuyemo benshi uri gusubira inyuma reka twivugire kimwe
Le pardon, la preuve de l'amour. Le pardon, cette force divine qui nous rend capables, clairvoyants. Il nous rend plus libres, plus heureux. Il devient le chemin vers la paix. Pardonner n'est pas oublier notre histoire. Pardonner, c'est d'effacer notre vécu. C'est d'aimer l'être humain tel qu'il est, en sachant qu'il est fait le péché. Vive, vive le pardon. Le pardon n'est pas contre la vérité, au contraire, il l'exige même. Quand l'amour épouse la justice, c'est la paix qui naît de cette union. La réconciliation est possible. Pardonner n'est pas oublier notre histoire. Pardonner, c'est dépasser votre vécu. C'est aimer l'être humain tel qu'il est, en sachant qu'il est fait. Le pardon, remède de Dieu pour la paix dans nos cœurs et dans nos maisons. Que la terre embrasse ce parfum qui vient de Dieu vivant. Le parfum qui pacifie le monde. Pardonner n'est pas oublier notre histoire. Pardonner, c'est dépasser notre passé. C'est aimer l'être humain tel qu'il est, en sachant qu'il est fait le péché. Vive, vive. Ah, tu gagnes comme ça, Zoleka. Mbasabe niba hari waba afite ubutumwa yihariye yabwira Kizito n'umuryango nyarwanda nyuma y'umwaka atuvanywemo. Mbasabe tugenda tugana ku musozo, reka mbanze mpere kuri Delphine atubwira ubutumwa none nk'umuntu uhagarariye KMP, ubutumwa yagenera abamenye Kizito, abakunze Kizito, abo yaririmbiye, abababajwe n'urupfu rwe. Niba hari n'ubutumwa nawe tuvuga ko yapfuye ariko hari n'abemera ko uyu muntu yapfuye byose hari uburyo ukurikirana abakiri ku isi, ntabwo ndi cyane mu bintu by'amadini. Delphine, nagira ngo nguhe ijambo ugire ubutumwa utanga tugana ku musozo. Urakoze cyane. Ubutumwa ntanga ni bwa wundi ndasubira kuri bwa bumwe n'ubwiyunge n'ubundi bwo yaharaniye akagira naho abura ubuzima. Ubwo nicyo nakongera kwibuka Abanyarwanda, abantu muri rusange. Wenda ndabikomoza, wenda ngaruka cyabidushoboza. Wagendaga ndashinda arukuntu Jean Paul yabivuzeho. Donc bra bubwiyunge tuvuga bw'Abanyarwanda biragoye koko ko bose bajya bitambukaho, tubyo bidushobokeye twakubahana cyangwa tukoroherana. Ariko Kristo nawe yatanze umuti ukomeye, nawe Jean Paul nawe ari mu murongo ukomeye. We yavuga ko
gira tubane tugomba imbabazi agomba kuba imbabazi kugenda kongere nako twiyunge agomba kuba imbabazi niyo mpamvu twahisemo isanganyamatsiko y'imbabazi muri mwaka twavuga ati kiswe tubereye inyenyeri donc yatumurikiye aburigero rw'imbabazi imbabazi rero urya maze kuzigera ubasha kubabarira yagiye byigisha cyane afite ukuntu akurikiranye z'indangagaciro ze yigishaga z'amahoro kandi yigisha n'uyu munsi kwa nuko uvuga rero izo mbabazi rero iyo warangije ni inema y'Imana naho tugaruka tukazamo n'ukwemera Kristo niho agomba kutubera urugero kuko byose yabishobozwaga n'ukwemera afite Imana donc iyo nema rero y'Imana kugira ituruka ku rukundo nuko uvuga ngo iyo wabashe kugira urukundo na za mbabazi zirashoboka donc ndabwa bwinjye bugashoboka ngiye nicyo kintu na nibiragoye biratunaniye twagerageza kubana no koroherana ariko nibura kugira ngo icyo kintu tukigereho na Kristo atubere urugero kuko mwagiye mubigaruka ko mwagiye urupfu rwe rwagiye ruhuza abantu donc ntitumwigane tugendera tujyageze kinde mu ngendo ye tukundane nitumara gukundana imbabazi zoroha n'ubwenge tuzabigira ariko nubwo dufite urugendo rero ariko bizafunga iriyo message nabwira abadukurikiye Masabo Nyangezi tugana ku musozo ngira ijambo ubwira abanyarwanda se hari n'indirimbo yenda waba uteganya kuzaririmba mu bihe biri imbere kuko izo waririmbye n'uyu munsi ziracyaturyohera hari ijambo wabwira Kizito uyu munsi uramutse ugize amahirwe yo guhura nawe umwanya ni wawe Kizito araho ngaho buriya hari niho heza kandi natwe niho amaherezo niho tuzamusanga ntabwo ubuzima bwe bwapfuye busa kuko urabizi ko na kira gitabo yanditse na ntuza yose yagiye akora ibintu bye yabishyize ku murongo agira amahirwe bitugeraho bizakomeza rero donc ni ukuvuga ngo niba yaranishwe wamwishe yagowe n'ubusa kuko ubutumwa bwe buri bwagize imbaraga ahubwo noneho kurushaho aho turemeranya nanjye ubu rero wibibintu kuko se niko bimeze ubundi rero jyewe ntabwo nkunze nagize iyo nza kubona wenda amahirwe tukabonana muri bino bihe bihagije wenda yashoboraga no gutuma ndeka kureba sosiyete uko imeze nkabona ko harimo n'abantu bafite mbese bindashyikirwa muri za domaine zinyuranye bashobora kutubera ikitegere mbese urugero marizma sosiyete muri rusange uko nyibona ntabwo sinizera ko yahindura isura ngo ibintu byose bibe byikore bibe tayari bisaba nyine nka kuriya za sacrifice nka muriya musore nyine wa Kizito Mihigo twabuze ubwo nuko nguko nyine niko wagira ngo hari ni gahunda y'Imana ariko Imana nayo simba nyisobanukiwe cyane wa mugani mba ngenda ndeba nkavuga nti basamputu baravuga ngo dukundane kandi no korohera byaratunaniye ngo Nazareta zacu zifite ari sauvage kuri yazita zitireme ryo kuba leta ni kuvuga ngo ariko ni hahandi umuntu akabagira afite akantu ko kwizera ko hazabaho indunduro nziza amaherezo nta joro ridacya ubwo icyo tuzageraho urakoze cyane ati ntajuru ridacya nabyo ntajuru ridacya hari igihe rwose natekerezaga ko bashobora kuba baratubeshye yenda
Kizito Mihigo bakaba batubwira ko yapfuye kugira ngo nyuma y'igihe runaka yenda bazamutwereke noneho barebe ukuntu abantu bariyajise. Reka mbibutse ko muri 2014 babanjije kumufata mbere yo gufungwa mbere y'icyumweru kimwe yuko icyunamo kiba cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi, abantu baramushakisha baramubura, nyuma yaho tuza kumva ko ngo yafashwe kandi hashize icyumweru. Gye rero akimara gupfa naravuga ntiburiya yenda ushobora gusanga bamubitse nk'icyumweru kimwe, ibyumweru bibiri bakazongera bakamutugarurira. Nkomeza gutegereza ni ibintu byanguhe cyane. Reka twumve sample tunano turangirize kuri Byumvuhore. Gira ijambo wabwira Abanyarwanda, ese bibaye ko Kizito yabakumva sample tu wamubwira iki? Wamubwira ko akazi yakoze kabyaye umusaruro cyangwa ko gira ubutumwa umuha ntabwo nabikuvugira? Namubwira nti wavuze neza, waravuze ngo ubutumwa buruta wowe, kandi ubutumwa bwawe ni buriya n'ubumuntu n'ubwiyunge n'urukundo no kubabarira. Noneho kuko wavuze ko buruta wowe kandi wowe ukaba utanagihari, tukomeze ibyo wadusigiye. Rero ibyo wadusigiye tuzabifataho nk'umurage kandi tuzawusigasira. Ikindi navuga nanone, navugane ndumva ari ariko da ndumva ari n'ibyo n'ibyo birarangiye biruta byose. Urakoze cyane Byumvuhore. Tugana ku musozo w'ikiganiro, nongera no kugushimira cyane ubwitange wagize bwo kutwemera kuza muri iki kiganiro, nanongera kugusaba ko wazitabira ibindi biganiro dutegura kuzavuga kuri Kizito mu minsi iri imbere muri iki cyumweru twahariye kuzirikana kuri nyakwigendera Kizito Mihigo. Ijambo wabwira Abanyarwanda nyuma y'urupfu rwa Kizito, ese binashobotse Kizito ahari akaba kumva, wamubwira iki? Kuko ababa baragize uruhare mu rupfu rwe watubwiye icyo uko wabibabwira, noneho nawe yenda ugira ubutumwa wamuharira. Njye nabwira Kizito biterwa n'aho twahurira, duhuriye hano i Buruseli tukaba nk'uko twanabanye na mbere, duhuriye mu ijuru namukubita ku rutugu nkamubwira nti wabaye akagabo. Ntibitumva byoroshye, yakoze mugezeho abandi bakiri ku isi, nabwira ni ya message yawe nsize ku isi vraiment reconciliation ihari, ndi kubona abantu indirimbo zawe zirakunzwe nubwo zicurangwa abantu yenda bihishe bamwe na bamwe batinya kuzicuranga, ariko umuhamagaro wawe job yawe ku isi warayikoze, felicitation. Icyo nabwira abandi bantu rero, ari abantu bamukunda bamukunda bo nanjye mbarimwo, ntacyo nababwira nyine ubwo bo tubyumva kimwe, ahubwo hari abatamukunda bataramumenya n'abamwanga. Abataramumenya nabagira inama yuko bamenya Kizito, buri wese abafite izina rye akagira n'izina ry'iri Kristo. Izina ry'iri Kristo ni izina ry'umutagatifu wabayeho kera, ukajya gushaka histoire ze ukamenya ngo yitwara gutya. Namubwira nti ahubwo reba Kizito noneho umutagatifu kuri hafi hafi, iga Kizito uburyo yabayeho gutwara, yagize uburyo yaharaniye ivanjiri kugeza ku munota wa nyuma. Mufateho urugero siritu urubyiruko. Urubyiruko niwe uri umubyeyi urera abana bawe, jyubaganisha kuri Kizito ubaze uti babwira utari ku uyu muhungu mujye mumureba munamwibazeho munamutekerezeho. Abamwanga rero noneho, kuko hari abantu nanone ubona banga Kizito kandi ubona bashaka no kumwangisha abandi, jye nababwira ni c'est une guerre perdue d'avance, c'est pas la peine yo gukomeza Kizito n'ubuzito bwe. Abangaba bagiye muri anniversaire ya Kizito cyangwa se bakoze c'est peine perdue, nta kintu kizabahagarika, byihorere. Imbaraga Kizito afite ziraruta izaba mu Rwanda, tout simplement. Niyo nama nagira abantu barwanya Kizito bamwanga, deje urwo rwango rwaturutse he? Kuko uriya musore ubundi cyangiro bakivana, umuntu umwanga abivanaho ubundi. Donc ni intambara yatakaye kera barayitsinzwe, nibabyihoreye nibagenze make. Dukomeze twivugire Kizito,
tukomeze tumunyureho twumva ivanjiri kurushaho twumva imana kurushaho voilà ni nabwira nti abo ngabo nabwira nti kuzete ahota to simplement muratigi ndabirangije ibyo navugaga vuze ahota rwose urakoze cyane byumvore Jean Baptiste twaganiraga uri mu gihugu cy'Ububiligi ndongera kugushimira cyane kubwo iki kiganiro kandi ndongera kuguha ikaze mu bindi biganiro dutegura hamwe na KMP reka ndongera nshimira cyane byumvuhore kuba watwemere kuza muri iki kiganiro kandi nshimire n'abatumirwa bacu barimo Delphine Uwituze ahagarariye KMP tukaba twongera kugushimira cyane kuba waje muri iki kiganiro hanyuma nkongera gushimira kandi cyane umuhanzi Masabo Nyangezi nawe ukunda kugaragara mu biganiro nk'ibingibi cyane cyane bikomoza kuri Kizito Samputu we mumwumva igihe cyose ngushimire cyane Samputu mu gihugu cya Canada nawe kuba waje muri ibi biganiro mbashimire mwese mwakurikiranye ibi biganiro haba kuri radio Urumuri ndetse no ku yindi mirongo ndetse no ku yindi mirongo y'imbuga nkoranyambaga mbararikira rero kuzakomeza gukurikirana n'ibindi biganiro bivuga kuri Kizito Mihigo muri iki cyumweru tumuzirikanaho igihe cy'umwaka urashize atuvanwemo mwakoze nari mukunzi Rubens mwakoze cyane Yo creo